Pfamo iyo ndaya. Noneho ikibabaje, njye sinanayizi. Ako kabari iyo ndaya yaguyemo nani ko aranywereyemo? Sinako nari nanywereyemo. Umva ukuntu bicanganye. Ariko kuba naraye mw'uwo mudugudu, ibyo bambazaga ni: "Waraye umuhari, ukora iki utaha?" Uri uwahe? Ntabwo Uruwahe, bakwanjije uvuye he? Kwa mudugudu nta hantu Ni bimwe wakoze. Bavuga ngo niba uraye mu mudugudu ucumbikiye umuntu, mubaruzi. Nyanzuzi, kandi saa 9 z'ijoro ntabwo wajya kwanzuza umuntu kwa mudugudu. None Namuvuye mu ka kabari. Weekend gafunga saa 8. Umusaza yarabyemeje, ni mu gitondo. Mbere rero zari saa 8, mudugudu aryamye saa 5, ari gukorana umutekano. Wenda nawe yagiye mu wundi murenge gukemura ikibazo cy'amaneka kagari. Oya, nta nubwo mwanabyitaye kubera muri mwasinze. Wanasinze, urajya gushaka se? Wajya gushaka umuntu? Ntabwo wajya gushaka umuntu. Njye nisanze ndi noneho. Wumva ikintu cyambabaje rero, uwo muntu bashinjaga ngo namwishe, ubwe ngo nta mano yagira. Nta muntu yagiraga. Yari yaracitse amano. Kubera nta mukino, nta muntu yagiraga. Ngo yari yaracitse. Amano yaraciwe n'iki? Buraje bimwe. Niyo nshaka kumenya nyine. Umuntu wabwira umuntu ko icyo kibazo cy'uko amano yacitse, akavanira reka reka, ntabwo ari cyo gusa wamwishe. Aho sibwo ngeze imageragere, mvuga niwe wenda case yanjye niremereye. Mbajije uwa mbere, mbajije uwa kabiri, mbajije uwa gatatu, ati: "Kiriya kigabo kinini ureba kirimo kirazira mu modoka." Nibyo azana nubwo ari kwiyemera, nibyo azana nubwo ari kubeshya. Fresh. Se buriya igihungure nticyagiye Noneho umva ikintu kikamutona. gitangaje: uyu nguyu ureba, Eric. bamuhaye warning ya nyuma, bamufungura, nta nubwo aba yaratashye. Baramusambanyije. Niyongera kwiba, niko bamubwiye, bazamurasa. None kiri kwiba abantu kuri Kiri kuri YouTube. warning. Kiri kwiba abantu kuri YouTube. Kigiye imageragere inshuro zirenze ebyiri, eshatu. Mbese ugira ngo kwiba yarabiretse? Bari kwiba abantu kuri YouTube. Ariko Bari kutubeshya, ntabwo bari kutwiba. Nyine bivuze ngo ikintu yibaga amamodoka. Uzaba amafaranga. Utazabona umuntu afite ingano uku nguku n'ibondo ringana uku nguku ngo afite Ni iby'abandi biba birimo. Ni ibintu by'abandi yari. Wasanga mu modoka y'ibyo harimo n'iya papa, cyangwa harimo iya papa wawe. Ako wa mugani aba papa wanjye, wa mugani ko yabuze igare, ubwo niba warishyizze muri ya modoka None wiba. atangiye kubashyira mama wa pape ngo yibaga amamoto. Oya, ngo urata ngo bimeze bite? Nyuma y'uko wibye amamodoka, ubwo iya papa se ho yagendeye? Ngo nibye. Akora ikiganiro, ibindi bireke. Mama wa papa uramushaka hirya. Ngo nibye iki? Imodoka. Iby'imodoka. Kwandeze? Ariko imaze kugira ngo ugere ahantu, bitewe n'uburyo banagutinyamo, bakugira umuyobozi uhagarariye radiyo mu gihori. Ukuntu kiri kwayira ubu, kirashonje. Kugira ngo njye bangire umuyobozi rero uhagarariye radiyo, ni ukubera ko nari nariyize, by the way. Urumva iyo bakugize umuyobozi. Wari warize iki? Wari warize iki? Hari icyongereza bavugaga muri radiyo? Si ku wa gatandatu bahamagaraga abantu basuwe, no ku yindi minsi bagatangaza amakuru? Kandi yewe no Hari icyongereza bigeze bavuga? Ni mu bantu bagira discipline. Se nyababo, Karameri. kubera icyo umugore wawe yakwibye ntumufungishe? Yagora. Guki? Wa mugore wa mbere, kuki yakwibye ntumufungishe? Ugiye ngo nagufungisha. Tubwire. Yego, ariko namwibye iki? Wamfashe mwiba. K'amakuru ahari. Yego, yaza kubivuga. Ntacyo cyoroshye ko wamwibye miliyoni katagufungishije. Iyihe? Ibyo byihorera. Noneho dore Utazajya ahantu uri Nyamuhondo kubeshyera arengeye, abantu. ahantu namwubahira muri gereza, ntabwo yigeze arya ikigori. Iyi nawe se wakwiba amamodoka ukarya ikigori? Ikibazo ntabwo ari ubushobozi yari afite, ntabwo ndi buguhereze. Wakwiba Ikibazo amamodoka. ntabwo ari ubushobozi yari afite, Reba umudigi, dore ahubwo bitewe umudigi. n'ipeti yari afite, kuko hari iyo usuye umuntu, kugira ngo baguhamagare kuri radiyo ntibaguteze abantu mu gihodi, biba bisaba ngo ufite abantu bakuzi. Oya. Mbese waba uziranye amabandi aramenyekana rero. Amarepa y'abandi menshi. Uzambwire nkwereke ifishi yanjye, n'ubu narayitahanye. Nanjye ndayifite. Byararyaga nyiragarama kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru, harya isamaki n'inkoko kabiri mu cyumweru. Ari wowe uzishyurira gusa. None se igihe Gitifu yakuguriye nka zingahe, gitifu? Reka noneho nkwereke. Gitifu yakuguriye Ubuse zingahe? reka nkwereke. Ba nyine. Njye nasangiye na Gitifu gitifu. Eric. Gitifu natwe nasangiye. Eric. Eric atarataha. Eric, ko Eric yanagamo nyine nk'umuntu w'ishumi Urakoze yanjye. cyane. Ah, muri kubyumva neza. Oya, ni nk'uko aje hano Kiroso akavuga ngo baguhe byari n'ingurube. Nazo ibyo ni ibintu bya danger. Uwo Eric bavuga nawe ari gitifu w'igihugu. Ni nk'uko wenda tuba uriya mugabo ngo niba ari nde, John, nubwo adashobotse yavuga ati Oya, baguhe John byeri, nawe baguhe namuvumbuye, ntabwo ari Gusa niba bihagije. umupasiteri. Umupasiteri se niko yavuga? Oya, nta mupasiteri unywa icyuma. Oya, nta mupasiteri unywa Urabona icyuma. arimo arikeba. Oya, ni amazi. Niba ari amazi ndamoka. Amazi ari hehe? Niba ari Imana, niba ari amazi ndamoka. Nanjye niba ari amazi Ndamoka. Nanjye njwigiye. Nusanga yari amazi ndi kunywa, biragenda. Amazi ari muri Ndamoka. sikoro se? Ndamoka, ndamoka. Njyewe ndakubwiye. Njye nimvuga nk'ihene nka pasiteri. Reka mbaze Tegeka mvuge bariya nk'ihene. Reka mbaze bariya banyamakuru bari hariya, murabona njyewe nasinze? Oya, ntabwo wasinze, Ni ari mu zumingi, ni mu muzumingi. Urakaza. Njye nusanga ari amazi ari mu iki kirahure, biragenda gutya. Sha, dore abantu bari n'ubundi nta mubosi umoka. Ariko urangurira ikesi ya fanta. Ndamoka. Oya, ibyo Ubwo se kumoka wayimara? n'ubundi usanzwe Ubwo se umoka. wayimara? Urangurira ikesi ya fanta. Ubwo se yayimara? Umva shayo muvuna. Sinayimara. Ngo nsanzwe moka. Ese ubundi Umva pasiteri. Uramoka kangahe? Umva pasiteri. Oya, njyewe Oya, mbere yewe mbere nyweye yo ku kunywa cyuma. someho. Ni amazi, mani, ni amazi. Tubaze abantu bari nawe. Usanga ari Urajya amazi. kuba uriye leta gukubita izi. Oya. Waje mu bisesi, ni amazi. Hamagara seriveri hano. Ni amazi. Hamagara seriveri hano. Azane ikesi ya fanta hano. Aya ni amazi ari kunywa. Aya ni amazi ari kunywa. Ni amazi. Nusanga ari amazi, uragura ikesi ya fanta hano. Ubu se urayimara? Zana hano nihumure. Ngenda yimara. Wowe aremera ayimare, wowe byemere. Pasiteri aracyafite n'inzara. Pasiteri w'ikaze ya fanta. Oya, wowe wemere yuko.